delle mani. Delle mani. Baby. Yeah, mamma. Delle mani. Jewe hamwe na madamu twazanye nabavandimwe bandi biwacu ba pasteur turi kumwe twabonye rero ibintu bishye twungutse ijambo ry'Imana twabonye inshuti nyinshi twumvise amagambo menshi atunezereza cyane mwivuga butumwa rihindura mwivuga butumwa yerekana aho kwimpinduka zikwiriye kuba zitorero n'impinduka z'amajambere mu gihugu cyane cyane by'akarusho n'ubutuki birimo dufite ibyishimo byinshi cyane icyo twifuza turifuza ari amagambo yakorerwa aha Imana itwemereye n'abayashinzwe ko bazabyambutsa bikagera n'iwacu muri Congo. Nero ngabanshimye Imana ko twagirewe amahirwe menshi kuba muri ibi byumweru byahise umukozi w'Imana Apotre Gitwaza n'abantu benshi bageze mu karere k'iwacu bakora iteraniro rinini cyane riratunezereza cyane turishima yari rigizwe n'abantu benshi batubwira ubutumwa bwiza budushimisha cyane bw'ingeri zose bakora amahugurwa yari kumwe n'abakozi benshi n'abanyabwenge benshi n'abaririmbyi batukorera ibintu byiza cyane batubwira kandi hejuru y'iterambere rero turishima cyane turanezerwa akarere n'igihugu cyacu cyose cyumva hari impinduka twabonye bakivuga twagiye tubona impinduka nyinshi bitabirwa n'abantu benshi abakuru n'abato abungeri n'amatorero yacu menshi yizihiza iryo teraniro rero barinze barangiza twishima igihugu cyacu cyose akarere kacu kose kifuzaga ko bahamara bakahatinda rero kurangiza kwacu twarangije tubasezerera tubasaba ko bazongera kugaruka umwaka utaha kandi tuvuga ko tubahaye icyicaro tunabihaye ubwacu tubahaye n'umurimo n'ikibanza kuzakorera amateraniro nk'ariya yivuga butumwa mu karere k'iwacu turavuga ngo turabihaye tubahaye na karere bishoboka ni mwanya waho bazakorera rero twahise tuza hamwe n'inyuma yabo baje tugeze hano tugira amahirwe menshi twongera gusanga bafite igiterane kinini cyane nahoraga ngera mu Rwanda ibihe byinshi ariko simpagere igihe kimeze nk'iki ayo mahirwe yasuye kongereka ngera hano mpurirana n'itarehe nziza cyane y'ibyishimo y'umunsi mukuru w'Imana nanone bashaka kwizihiza umurimo w'Imana uvuga kuko Afrika guruka mu Rwanda rero bubu bwa mbere nje nterana nabo guterana kwacu kwaranejeje cyane jewe nitwa Rahaba Nyagaba kaba ntuye muri Congo twaje tuzindukiye ino duhurirana n'iki giterane turishima cyane ku ijambo ry'Imana ryavugiwe ahangaha n'amahugurwa twumviye hano hantu zaratunejeje cyane natwe dushimisha kuko ni ukuri ibyo twifuza kuko natwe iki giterane cyaza kizamuka natwe kikagera umurenge tukabona amahugurwa menshi na bene data twagiye dusiga nabo bakayumva twashimye kutwakira twiza ukuri mwatwakiranye ibyishimo byinshi n'umunezero mwinshi
muri iki giterane n'ukuri twumva tutagize ibyishimo byinshi n'umunezero mwinshi twifuza kuko natwe ikwiriye kuzogera iwacu murenge Imana ishema kandi ihimbaza amen. Ibintu bigomba gukorwa ahantu hose kubera kunyigisha twumvise kutwakira neza byaratunesheje kurutaho. Twashimiye abayobozi b'iki giterane by'umwihariko dushimira Apotre twahereye ku gikorwa yakoreye hari iwacu iriya ruguru twongeye kuba muri iki kindi twumva biratunesheje. Twanesheshwe no kuba muri iki giterane kuko nibwo bwa mbere kuba tukibayemo ariko twabonye gitandukanye n'ibindi biterane bisanzwe twaguwe neza kuba twarakibayemo kandi cyane cyane twishimiye ijambo ry'Imana twasanzemo ryavugiwemo n'abantu bakomeye abanyabwenge cyane cyane inyigisho zibanze twishimiye n'izira zo hansi zo kudetangira kurema undi muntu mushasha uzayobora ejo hejo ejo hazaza. Rero twe twaguwe neza cyane twishimye rwose tunejejwe nuko abagaragu b'Imana cyangwa se abashumba b'Imana bagize igitekerezo cyangwa se bagize iyerekwa rirerire kugira ngo babashe kurema iki giterane kandi natwe tuba twakibaye tukaba twakibayemo twishimye cyane. Ariko hari wakakandi twagize akababaro twifuzaga kuko nk'abantu b'iwacu twari tugomba kuba turi benshi tukazajana amakuru nyine tuyakwiza kwizi wacu mbese turi benshi ariko abantu twagize mvu kuko twabaye abantu b'iwacu twabaye abantu bake cyane. Rero tukaba tubashimiye kutwakira kwinshi kutwakira kwiza kwishimana nabo Imana nibikunda turumva twemera ko umwaka uzaza tutazasiba kubana namwe kuza kwizihiza uyu munsi mukuru wa Afrika haguruka mu Rwanda. Tukaba tubashimiye kandi tushima n'Imana yabitugejejeho. Murakoze yari pasiteri. Mama, mama, mama,